Ko batazi mu Bugesera, reka mpabatembereza. Aha niho mu Gatsata. Kiriya kiyaga harya ntabwo ari Gaharwa, ni Kirimbi. Ikiyaga cya Kirimbi. Iriya ni Kirimbi. Bugesera nirimo ibiyaga byinshi. Ahangaha habaga intaragahanga kera za bibiri kangahera ishyamba. Hano hari ikintu bita imihanda w'igitaka. Oya, ahubwo iki kiyaga iki, eh? Babanguke tugende. None se? Maze amagambo akatwicara. Ariko iyi niyo Gaharwa, siyo turi kujya hose. Noneho Kirimbi yari hehe? Mwicare aho mugeze. Gaharwa, ikiyaga narobagamo. Ariko Hari hakubereye ishyamba kure. Aha niho twajyaga tuza gutashya. Ifamu ni iyande? Nyarika ubundi ni kaminuza y'ubuhinzi n'ubworozi, ni kaminuza y'ubuhinzi n'ubworozi. Y'abanyamerika. Ya. Wallahi. Ubu ni ubutaka bwa Amerika. Hano amajerekani. Aha rero ngaho aho binjirira. Hano rero tukaba turenze Rika, ishyamba rya Rika ni iri ku bantu baza Above the Grave, filime yitwa gutya yakorewemo hariya hirya. Iyi ni Gaharwa, ikiyaga cyabagamo amafi kera, ntazi aho yagiye. Yabajije abantu baramubwira ngo urafite tujyana. Genda ubanza untekere ifi nijye muri buri no gukomeza ku mukingo, sibyo? Urabyemera? Yego. Kandi se none se ufite imitego? Ikiyaga cya Gaharwa. Tugiye kuzamuka ahantu hitwa Batima. Batima umuntu arenda ahita amanuka ku Rweru, yikubita ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Wowe maze murahazi, wagiye? Utu dusaka se ko ari duto, dusaka ko twanze gukurana? Oya. Ni uku tuba tungana. Ushobora kuba imbuto yayo. Iyi niyo mbuto yayo. Ni tugufiya we. Ko harimo utw'umweru n'utw'umutuku. Harya ubwo igihe cyo kwera kw'amasaka kirageze se? Mbese si bari gusarura? Yego. Ahubwo aba mbere basoje no gusarura. Aye. Ni tugufinya. Ahangaha se ko ishyamba banze kuritema, aho umuganzi rumenya ari hano hanze. Ubu tuzamutse bazi. Abana bazaga gutora imbuto, tugiye gutora imbuto twabo, nicyo gifasha gutora. Kubera icyo utahatura. Dore za nka zica sha, aya mahembe akondagaye batereye batima. Ya giti ko kidasaza nkizi kera. Ariko rero amasaka hano afite ikibazo, cyangwa yaba yarayaciye. None se kari dutoya? Bugufi nyine harari. Kari tu iyi rata byararumbye, bari kumbeshya ngo niko areshya, amasaka yararumbye. Ubuje ariko hari n'igihe amasaka aba ari magufi. Komanda turi hafi kugera abantu imbere. Wa hano ni hano hari burya hari umudugudu twazaga kubumbamo amatafari kera. Turenze hamwe mu mabane kugeza Mu muvumu, niba ari mu muvumu, niba ari ariko wagira ngo hari n'akamvirope dufite mu ntoki. Cy'umuvumu hirya amazu ntabwo yari yubatse gutya, ahubwo ni ariya yo hino. Guhera aha. Kuvuga hahera. Aha nahabumbye amatafari kera. Ni hano. Niwe wanditseho shangazi wa Farida. Usige hehe? Aha twatanze umusanzu. Umumotari yahore uraza kuyiduha nyuma. Kongera uyatire ntuguru. Nta muntu uratereka etaje batema. Yewe, hari etaje muyinyereke ni iyande ine Gatabazi ndamuzi mukizi. Ubwo reka kwa Gatabazi. Aho ufata inomero ugiye uhamagara. Iri zero ariko tugiye kugira umuhanzi w'uteka ni ibya nyabyo. Reka nguhe mama mucyo nawe. Oya, hano mu isoko nta zihari. Nawe yandika mu yindi. Oya, oya, ntabwo mva hano nariye. Ntabwo ntari. Izajya ifasha iwabo wazo. Aratugeza aho utuye tutagiye. Wenda banzi za bati uyu uri kuri moto ndamuzi, uyu w'agashati k'umutuku. Amubwira atujyane Birashoboka ariko hafi ndamuzi. y'iwawe. Ageze aho nakuriye. Wa mumama w'umuturanyi. Aho urasigara muri kimwe. Ku isi. Yiteze agatambaro k'umweru, undi ntabwo akiteze, twese twambara Hano. afite amasharupe yayo. Eh? Amasharupe yayo. Hano. Umwe ni inzobe cyane. Ahantu batari bazi ku ifishi, dore bya biti biracyahararitse. Amazina iwanyu hari kaburimbo turashize none. Kaburimbo irahari. Bako. Turakora. Isoko rya Batima. Reka nze nkubaze. Twaremaga za 2004 na 5 na 6 Sawa. na 7 gutya. Imodoka zarabaye nyinshi, amatagisi yagiye. Eh? Noneho ikibazo, ndi kubona abantu nkabona ndabazi ariko simenye ngo mbazi hehe. N'uriya w'igikapu cy'umukara nawe ndamuzi. Reka hano nahabaye kera za 2004 na 5. Ngwino tugende ujye kuri telefone. Iyi modoka ni iyawe, narakubona. Maze nkamera isoko ry'iwacu rya kera. Hanze mfata isoko. Ego ko batima kwidahinduka. Batima sokoni. Mu isoko.